si ibanga ko abanyarwanda benshi bakunda Perezida Paul Kagame ndetse bakanagira amatsiko ya byinshi bashaka kumenya kuri uyu mukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ndetse bakanibaza ku byerekeranye n'umutekano we urindwa n'abasore b'inarumiko batojwe neza babarizwa mu ngabo z'u Rwanda RDF benshi bita izina ry'abajepe abandi bati ni Republican Guard ni byinshi bikomeye kandi ufite amatsiko kumenya kuri His Excellency Paul Kagame ndetse n'iby'umutekano we gusa uyu munsi tugiye kugaruka ku bikoresho bidasanzwe biba bibitse mu gakapu kambarwa n'abandi umutekano w'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda His Excellency Paul Kagame n'agakapu gato cyane kambarwa mu gihe cy'urukenyerero kakambarwa mu buryo buteye nk'umukandara n'agakapu kagaragarira amaso nk'ahari gato ariko si gato koko nk'uko ubitekereza bitewe n'ibikoresho bidasanzwe kaba kikoreye bishobora gutsinda icyahungabanya umutekano w'umugabo umwe ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ikiganiro kidasanzwe twabateguriye ngo tubamare amatsiko ku mutekano wa His Excellency Paul Kagame ndetse n'ibikoresho bidasanzwe biba bibarizwa muri kariya gakapu kaba kambawe n'abasirikare bazwi nk'abajepe baba barinda umutekano wa His Excellency Paul Kagame. Niyo mpamvu twongeye kubatumira muze dure kuri uyu murongo mugari ubundi mukande ku ijambo subscribe mukande no kunzogera kugira mujye mukomeza kubona ibiganiro ndetse n'amakuru nk'ibi byiza tubahaye ikaze. Mu busanzwe ni kenshi cyane mu bubona umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame arinzwe bikomeye n'abasore b'amashongore n'ubukaka bubaho ubwitonzi n'ikinyabupfura kidasanzwe baba bambaye imyenda ya gisirikare cyangwa se bambaye imyenda ya gisivire n'ibikuraho kari abasore batojwe neza iby'umutekano w'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse bakabarizwa mu itsinda ryitwa Republican Guard muri uniti yitwa Presidential VIP Protection Unity ndetse kandi Republican Guard ubundi ni brigade. Iyi brigade yoborwa n'uwitwa Major General Willy Rwagasana umugabo ukomeye cyane akabinyoza ni inararibonye mu ngabo z'u Rwanda RDF. Mu busanzwe brigade igira amabatayo muri batayo naho haba mu byinshi nk'amasexio ama unit atandukanye n'ibindi n'ibindi. VIP Protection nimwe muri zo unit zibarizwa muri brigade. Muri VIP Protection Unit abenshi na uniform bambara bakunda kwiyambarira amakoti maremare gusa byinshi biba byishe muri amakoti maremare. Reka tubireke maze twirebere ibikoresho bidasanzwe biba biri muri twa dukapu duto nababwiye twambarwa n'abasore b'inarumiko barinda umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame babarizwa mu mutwe wise Presidential VIP Protection Unit. Aka gakapu mu busanzwe kagira ibyumba bitanu buri cyumba kikagira iki kigenewe kigomba kubikwamo. Icyumba cya mbere cy'aka gakapu kibarizwa mu ruhande rw'iburyo nk'igishe twakwita nk'ihembe ry'aka gakapu ni icyumba kibukamo konake iyo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda His Excellency Paul Kagame cyangwa se indi modoka yari yose ishobora kwifashishwa nk'igihe haba bayi ikibazo gitunguranye gisaba ko bahita bahungisha vuba na bwangu umukuru w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se ngo na n'ubundi akabikwamo konake isanzwe y'imodoka umukuru w'igihugu cy'u Rwanda aragendamo igihe ararangiza ibikorwa runaka yaba arimo. Ku ruhande rw'ibumoso mu gice nanone twafata nk'ihembe ry'ibumoso ry'aka gakapu haba harimo visa zishobora kwifashishwa mu gihe runaka haba habaye ikibazo gitunguranye gisaba amafaranga yakokanya. Nanone mu gice twakwita nk'umutwe w'aka gakapu haba harimo icyumba kibikwamo amafaranga ndetse n'ikibikwamo passport ishobora gukoreshwa mu gihe runaka haba habaye urugendo rutunguranye rusaba umukuru w'igihugu kuba yahita agenda nk'umuturage usanzwe ndetse akagenda mu bantu basanzwe. Nanone aka gakapu kagira icyumba ari nacyo cyumba kinini kigize aka gakapu ngo kibamo imbundano izwi nk'amasotera ndetse n'icyuma gishobora gukoreshwa vuba na bwango mu buryo bwo kwirwanaho batsinda ibitero bitunguranye bishobora kugabwa n'umwanzi runaka. Ni mu gihe ikindi cyumba kiba kirimo telefone ishobora kwifashishwa n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda His Excellency Paul Kagame atanga amakuru cyangwa se ahabwa amakuru na bamwe mu bakozi bakomeye muri guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda. Aka gakapu kandi kaba karimo izindi rinete zishobora kunganiriza His Excellency Paul Kagame igize zishobora kwangirika bitunguranye. Aya niyo makuru y'ubwino kandi y'ukuri kuzira uburyarya y'ibikoresho karundura ndetse n'ibihatse kari agakapu kaba kambawe n'abasirikare bakomeye bashinzwe umutekano w'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda His Excellency Paul Kagame babarizwa mu mutwe wiswe Presidential VIP Protection Unity.